Nchuti muvandimwe mwene data wowe dusangiye gucungurwa n'amaraso ya Yesu Kristo ndagushuhuje mu izina rya Yesu amahoro y'Imana abane namwe kandi amahoro y'Imana abane nawe ahuri hose ushobora kuba uri hafi cyangwa uri kure hafi mvuga naho duherereye kandi kure mvuga nahuri ariko kuko turi mu isi yaremwe n'umuremyi wacu kuko turi kumwe mu mwuka ndahamya ko iyi gahunda tugiye kugirana twese bubere gahunda nziza kubera kubana n'Imana turi kumwe na korari ababimbuzi korari barizwa ku itorero ry'abadivantisi umunsi wa karindwi ku Muhima mu mujyi wa Kigali mu gihugu cy'u Rwanda impamvu ni iyi guhimbaza Imana kuyiramya kuyisingiza no kuyirata nyemerera rero kugira ngo ahuri hose twemere mwuka wera atubere umuyobozi kugira ngo iyi gahunda itubere gahunda idasanzwe twe kuyifata nko kumara umwanya umuntu aruhuka ahubwo tuyimare nko gufata umwanya umuntu atekereza kuki witeka tubwira mu ndirimbo zirenze imwe zirenze byiri nyinshi zigiye kumvikana muri uyu mwanya reka rero mbere yuko dusaba korari ngo itangire itondeka izo ndirimbo nkuko yaziringanije dusaba umwe mu bagize iyi korari Rutikanga Thierry adufashe mu isengesho murakoze akanya naka data wa twese uri mu ijuru tugushimiye kugira neza kwawe izina rya rihimbazwe korari abimbuzi badutoranyije mu gihe gikomeye ngo tubwirize ubutumwa bwiza ndakwinginze kugira ngo ukomeze kuduha imbaraga zo gusohoza ibyo wahamije imbaraga dusaba ni za mwuka wera kandi ubuyobozi dusaba ni ubwa mwuka wera ndakwinginze kugira ngo batuyobore mu gihe gikomeye abari hirya abari kure abari mu Rwanda ndetse n'abazatwumva bose bazahiri ko bahimbaza Imana data iyi gahunda turayikoretse kugira ngo ibere umuyobozi kuko tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen Tukeneye imbaraga mvajuru kuko ibihe turimo bishishana hakenewe ubushizi bw'amanga bitaba ibyo turabumara ubusa yobora mu kabera w'imana kwa utari bayoba inzira mbashisha ku ngendana nawe bizashoboza gushikama imbaraga yabanye na Eliya bahagaze ku musozi Karumeli yiringiye imbaraga mvajuru Rega burya Uwiteka arakomeye imbaraga yabanye na Eliya bahagaze ku musozi Karumeli yiringiye imbaraga mvajuru Rega burya Uwiteka arakomeye yobora mu kabera w'Imana kwa utari Bayo inzira mbashisha ku ngendana nawe bizashoboza gushikama Imbaraga niyo yayoboye abanyabwenge bajya kuramya Yesu imbaraga niyo yahawe Sivugu kuri nizita kungaruka Yobora mu
bayo binzira bashishaku genda na nawe bizashoboza gushikama Bashishaku Tenda na nawe Tenda na nawe Zashoza Gushikamba Yorabu Yorabu Kawera wimana Kwa utari Kwa utari Mayo vizi Shaku Tenda na nawe Iza shoboza Gushikama Kuko niyo yonyine yo kwizerwa Shuti turirimbe bose bamenye ko Uwiteka imani ebuje Igihe Igihe Irabikora Irabikora Nawaro ya bigufitiye Imigambi Isa, Isaha, Isaha, Niyo Saha Abari hano murebe gukomera kw'Imana tuyivuge tuyivuge tuyihamye irabikoze Kuba kwiringira bose Uzahora uri Imana Igihe Igihe Irabikora Irabikora Nawarogo imigambi gufitiye Imigambi Nagato Isaha Isaha Niyo saha Isaha Isaha Niyo saha Irabikora Nawarungo ya Imigambi Isaha Niyo saha Isaha Niyo saha Turirimbe Irabikwiye Imana niziza Ibihe byose Imana niziza Irabikwiye Tuyiririmbe Kongere twumve indi ndirimbo imwe hanyuma nyuma y'indirimbo imwe ndi tugiye kumva turaza kurarika umuvugabutumwa uvuga ijambo ry'Imana urirangurura uribwiriza hirya no hino hatandukanye ariko uyu munsi agiye kuribwiriza muri gahunda yateguwe na korari ababimbuzi ni Chef Guide Musoni Flavier mukanyandaza kumubereka kandi muraza kumubona nkuteye kugira ngo we kujya kure
kandi ukurikirana iyi gahunda arazokoresha igihe neza kandi arakugezaho ijambo ry'Imana nk'uko Uwiteka yabiringanije nkwifurije gufashwa n'iri jambo Imana ikugirire neza Amen Yesu rukundi babajwe n'ubuhemu naguhemukiye kera nkeneye imbabazi dore nari ndagiye imyaka itaba Yeneye kuruka Yesu mberu bugamo Umura wihogo ranshuti Yesu ni wowe najya shaka Waduho samarira Tubabarire nibya Namenye neza ibanga Riri mu maraso ye Yaviriye kavari Mabone Tubeshaho kandi ninaho gusa tubonere imbabazi humura wihogora nshuti Yesu ni wowe najya shaka waduho Samarira Nini Imba dufite Atubabarire nibya Yesu yaje mw'isi Kugira yena Dukizwe Gusobanukirwa iri banga Nta mahirwe arutayo Birusha byose agaciro Hitamo kubimenya Dore twari Itabarika Tukeneye kuruka Yesu tuberu kugamo Humura wihogora nshuti Yesu ni wowe najya shaka Waduho Waduho Samarira Nini Imba dufite Atubabarire nibya Humura Humura Wihogora nshuti Yesu ni wowe najya shaka Waduhoze Samarira
tubabarire ibya umura wihogora nshuti. Haleluya. Amena. Humura nshuti wihogora. Yesu yiteguye kuduhoza amarira n'intimba zose dufite. Kandi ni wowe nanjye ashaka guhoza aya marira. Kandi urararikirwa kumwiringira, kumwisunga, urararikirwa kumugira nyambere mu buzima bwawe. Nkuko rero nababwiye kandi nabateguje munyemerere twakire kandi duhikaze umuvuga butumwa w'ubushake. Musoni Flavier Master Guide umwe mu bavuga butumwa umwe mu mambure bakorara babimbuzi umwanya nuwawe. Haleluya. Amen. Deka nshime cyane Imana duhaye amahirwe tukaba turi kumwe na korari ababimbuzi. Ntabwo ari ababimbuzi mu bindi na ababimburira abandi kwinjira mu bwami bw'Imana. Kandi ni wo muhamagaro wacu Imana ibaho umugisha. Deka umugisha w'Imana rero ubane n'abateknisiye badufashije kugira ngo iyi gahunda igende neza. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Njyewe nitwa Musoni Flavien nkuko babibabwiye. Deka dusenge twige ijambo ry'Imana. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Wowe uvuga bikaba, wategeka bigakomera. Reka tugutege amatwi kugira ngo uvuge kandi utegeke bikomerere muri twe kugira ngo uduhe n'imbaraga gushyira mu bikorwa ibyo twiga. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Tujye kwigana icyigisho cyiza gifite insanganyamatsiko ivuga ngo kwihangana kutari ugupfiramo imbere. Muri no minsi abantu ntago bakizi itandukaniro ryo gupfiramo imbere no kwihangana. Muganira n'umuntu akakubwira ati njyewe namaze kwiyakira mu bibazo byanjye, ariko mu by'ukuri yakubwiye ko yiyakiriye ntago ibibazo bye biba byarakemutse. Abandi muraganira akakubwira ati njyewe nabonye bindenze nshiriramo imbere. Abandi nabo muraganira akakubwira ati njyewe ibi bintu ntago nabyihanganira ahubwo napfa. Rero nshuti zanjye, uyu munsi wa none Imana irimo iratanga imbuto ya mwuka wera yitwa kwihangana, kuko turi mu minsi y'imeruka aho ibintu byose biza bikubita ku muntu nta na kimwe kimubabarira. Dukeneye imbaraga rero y'imbere yo kwihangana. Uyu munsi umuntu akeneye kwihanganira abo bakorana. Hari abantu mukorana ugasanga nibo Satani akoreramo kugira ngo baguhindukire inyundo yo kubabaza umutima wawe. Bishoboka ko waba nawe ufite ikibazo gikomeye cy'umuntu wagiye kugendaho akakumerera nabi, ariko ijambo ry'Imana ridusaba kwihangana. Ijambo ry'Imana ridusaba kwihanganira umuntu mubana. Uyu munsi wa none abantu benshi usanga atishimira, adashobora kwihanganira umugore we, adashobora kwihanganira umugabo we cyangwa umwana we. Ibi bigatuma benshi rero biyahura, abandi bagafata inyundo bagakubita abandi. Kubera iki? Kwihangana kurabuze. Reka nkwibutse yuko igihe kwihangana kwaburaga, Kayini yafashe Abeli aramwica. Igihe kwihangana kwaburaga, umugabo umwe wari ufite umugore utabyara byamusabye gushaka undi, ariko yashatse ntabwo ari w'Imana yashakaga. Nshuti zanjye, najya mbabwire ngo biba ngombwa ko wihanganira umuntu musengana iyo akugwa nabi. Ese wari wagira umuntu kugwa nabi ku rusengero, wamureba ku rusengero ukumva urazinutswe? Birashoboka. Ukeneye kwihangana, ukeneye kwihanganira abakugiriye nabi. Turi mu gihugu gifite amateka atandukanye, ariko nshuti zanjye, hatabayeho kwihangana hari abantu benshi batazongera kubona izuba rirasa. Kwihangana, ukeneye kwihanganira n'umuntu wagusebeje, wa wundi ukujyanira amakuru atari yo, akagusebya bigatuma ubura n'ahantu ushinga ikirenge. Ariko reka tubanze turebe, mu by'ukuri ni irihe tangiriro, ni iyihe soko yo kwihangana? Bibiliya nicyo gitabo cyizewe gishobora gutuma abantu babona kwihangana nyakuri kutari ugushiriramo imbere. Ibyahishuye igice cya mbere umurongo wa 9. Bibiliya iravuga ngo njyewe Yohana mwene So musangiye amakuba n'ubwami no kwihangana biri muri Yesu. Nari ku kirwa cyitwa Patimo bampora ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu. Amen. Muri Yesu Kristo rero harimo ibintu bitatu. Harimo amakuba. Ariko se amakuba kuki Imana yemera ko abana bayo baca mu makuba? Ndaje mbikwereke. Icya kabiri, muri Yesu Kristo harimo ubwami. Icya gatatu, muri Yesu Kristo harimo kwihangana. Ubwo rero wowe turi kumwe nawe kuri uyu murongo urahamanya n'Imana rero kubibonye yuko Yesu Kristo ari we soko yo kwihangana. Bivuze rero ngo udafite Yesu kwihangana ntibishoboka, ahubwo apfiramo imbere. Bibiliya iratangaje. Nahoze ndimo kureba muri Bibiliya mu gitabo cy'Abaroma. Abaroma igice cya 5 umurongo wa 3. Bibiliya iravuga ngo ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana.
Imana yonyine niyo ifite ubushobozi bwatera umuntu kwihanganira mu makuba kuko ari yo soko yo kwihangana. Amen. Ijambo ry'Imana rero rirantangaza. Muri Petero mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero abafite Bibiliya zanyu nabyo kuzireba ni byiza. Urwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya gatatu murongo wa 15 Bibiliya iravuga ngo iki? Mumenye yuko kwihangana k'umwami wacu ari agakiza nkuko mwene data ukundwa Paulo yabandikiye abwirijwe n'ubwenge yahawe. Amen. Kubw'ibyo rero kwihangana k'umwami wacu niko kwatumye agi Karuvari. Bivuze ngo iki uyu munsi wa none? Nta muntu n'umwe wakwakira ibyabereye Karuvari adafite kwihangana gukomoka ku Mana. Ndakomeza kujyana mu gitabo cy'Abaroma. Ese Bibiliya ivuga ngo iki mu Baroma igice cya 15? Ahaho ndahakunda cyane. Abaroma 15 umurongo wa 5 ndetse n'umurongo wa 4 havuga ngo iki? Abaroma 15 umurongo wa 4 n'uwa 5. Bibiliya iravuga ngo ibyanditswe kera byose byandikiwe kutwigisha kugira ngo kwihangana no guhumurizwa bitangwa nabyo biduheshe ibyiringiro. Amen. Bivuze ngo rero mu gihe urugo rwagucanze, mu gihe ubuzima bwagucanze, ku kazi byanze, mu muryango byanze, aho ukomoka byanze, haracyari ibindi byiringiro byaguha kwihangana. Nta bindi ni ugufata Bibiliya ugasoma inkuru zabayeho kera Mwuka w'Imana yandikishije kugira ngo zitwongere morale, zitwongere courage. Sinifuza yuko wakomeza gushiriramo imbere kandi Imana yaratanze ijambo ryayo rya guhumuriza. Kwihangana kandi murongo wa 5 uravuga ngo nuko rero Imana nyiri ukwihangana no guhumurizwa ibahe guhuza imitima yanyu nkuko Kristo Yesu ashaka. Amen. Imana niyo soko yo guhumurizwa, ni nayo soko yo kwihangana. Muri no minsi abantu baza kukiriyo bakakubeshya ko baje kugutabara ariko barimo kuvugana bati uyu mugore yirataga umugabo arapfuye, reka nawe azabone nawe abe umupfakazi nkatwe yicare hasi. Hari abantu bajya baza wagize ibibazo wa iduka ryawe ryahiye cyangwa wahombye, bakaza bibabaje bakwereka ko bababaye ariko kuri telefone barimo koherezanya message ngo nawe naze yicare kwitapi nkatwe nawe amenye umujyi. Nshuti zanjye, uretse guhumurizwa n'Imana nta wundi muntu waguhumuriza muri iki gihe. Twihuta, ijambo ry'Imana rifite igisubizo kirambye. Reka nkubwire yuko mu Bagalatiya igice cya 5 umurongo wa 22, abantu benshi, amadini menshi yigisha iri somo ryo mu Bagalatiya igice cya 5 umurongo wa 22. Ariko nshuti zanjye, muri no minsi hari amadini abiri. Hari amadini arangamiye impano za Mwuka Wera, hakaba n'idini rimwe Imana yashyize ku isi rirangamiye imbuto za Mwuka Wera. Kandi mu by'ukuri ntago abantu bakeneye abahanga mu kubwiriza, abantu ntibakeneye abahanga mu kuririmba, ahubwo abantu bakeneye abantu bafite urukundo b'Imana. Kubw'ibyo rero kuri iki gihe ntabwo hakenewe impano cyane, ahubwo hakenewe imbuto. Abagalatiya igice cya 5:22. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana. Amen. No kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko abihana. Mu magambo make, umuntu ufite ibi bintu mu mutima we aba afite idini y'ukuri, nta tegeko ry'Imana na rimwe ashobora gukandagira. Rero biragaragara yuko izi mbuto za Mwuka Wera zose, urukundo, ibyishimo n'amahoro, Imana irimo irabitanga kuko imperuka yakamuye abantu. Ariko iki ni Imana igiye kudukorera noneho gisoza. Imana igiye kuduha kwihangana kuko abihangana bonyine aribo bazanesha. Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire amagambo akomeye nasomye mu gitabo nkunda cyane kitwa Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka. Nakagingo ka 928. Umwanditsi yaranditse ngo ubwo Yesu azava ahera cyane, umwuka wo kwihangana uzakurwa mu batware na rubanda. Bivuze ngo kuba n'umugabo mu kibana ntabe yagukubita inyundo, kuba abana bawe bataragufata ngo bagukubite inyundo upfe, kuba abantu bakwanga batarakwica, ni urukundo rw'Imana. Ni Yesu Kristo. Ariko igihe imbabazi z'Imana zaba zirangiye, Kristo avuye ku ntebe y'imbabazi ahera cyane, abanyapolitiki, rubanda, abantu bazaba babi, isi zamera nk'ikigo gicumbikiye abasazi. Ese imbabazi nizirangira, kwihangana kugashira mu bantu bo mu isi yose kuzasigara hehe? Ibyashuwe 14, somo nkunda cyane twihuta. Ibyashuwe igice cya 14 murongo wa 12 Bibiliya iravuga ngo aho niho kwihangana kwabera kuri, bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Amen. Kwihangana Imana igiye gutanga muri no minsi ni ukuzatubashisha
kwikomeza amategeko y'Imana mu gihe isi izaba yayanze no kugira kwizera nk'uko wa Yesu mu gihe abantu bazaba bashaka kugira kwizera gukomotse ku badayimoni. Rero nshuti zanjye nagira ngo ubwire ngo tangira uyu munsi usaba Imana kwihangana. Imbaraga zo kwihangana zirakenewe mu bantu bari mu itorero. Imbaraga zo kwihangana zirakenewe mu miryango. Imbaraga zo kwihangana zirakenewe ku bantu bahura n'abantu benshi. Kandi ubu noneho hamaze kuvuka ikibazo, hari abantu batabasha kwihanganira ku giti cyabo. Umuntu akagenda akimanika, umuntu akagenda akiyahura, twumva amakuru y'abantu benshi biyahura. Ariko impamvu ibitera ni iyihe? Kwihanganira ibibazo biramunanira, akananira no kwihanganira ku giti cye. Ariko nshuti zanjye, amagambo nshaka gusorezaho n'aya ni amagambo nasomye mu gitabo cyitwa Ibyakozwe n'Intumwa. Ni igitabo cyanditswe na Ellen G. White, page 287. Kubera iki kwihangana Imana ari byo igiye guha abantu? Icya mbere, kwihangana n'ubutwari bifite intsinzi yabyo. Amen. Kubwo kugira neza mu bigeragezo, kimwe no gushira ubwoba mu byo umuntu agambirira gukora, abantu bashobora kugarurirwa Kristo. Umukristo wihangana akikomeza mu gihe cy'ibyago no mu kababaro, ndetse agasakirana n'urupfu ubwarwo afite amahoro no gutuza bikomoka ku kwizera kudahuzagurika, uwashobora gutuma ubutumwa bwiza bugera kuri byinshi. Amen. Nuvuga ngo umuntu wihangana, umuntu wizera udapfa guhuzagurika, ashobora gukiriza abantu imitima kandi atavuze. Mbega uburyo abadamu badahuzagurika, abadamu bafite kwiringira Imana, abadamu bafite kwihangana, usanga bagera mu myaka ukagira ngo nta kibazo, naho Imana yaramukomeje kandi bikarangira Imana imukemuriye ikibazo. Nshuti yanjye, wowe uduteze amatwi, nagira ngo ngusabe, saba Imana igutoze kwihangana. Hari ijambo nshaka yuko ricika mu kanwa kawe. Ijambo rikubwira, umuntu akubwira ikintu ati umugabo wawe bamufatiye aha n'aha, ntago nabyihanganira ibyo bintu. Umwana wawe yakoze ibi n'ibi, ibyo ntago nabyihanganira njyewe. Ibu buzima byagenze gutya, inzu yanyu yahiye, botike yahiye, ntago nabyihanganira. Iyo uvuze ijambo rivuga ngo ibi byo ntago nabyihanganira, Satani akora urutonde rw'ibintu wavuze ko utakwihanganira, bikazaba ari byo bihora biza. Ahubwo niba kubwira ikintu kikurenze, cyubwira Imana uti Imana mpa kwihangana mu kintu nk'iki kindenze. Amen. Imana igiye kwihanganira ibikurenze mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Arakoze cyane umuvugabutumwa ubushake Musoni Flavie ku ijambo ryiza riturarekira kwihangana. Imana imuha umugisha, kandi nawe ugiye kumvira ijambo kandi wariteze amatwi, Imana iguha umugisha. Mbese nyuma y'iri ijambo ryiza n'iki cyakurikiraho? N'indirimbo eshatu za korari Ababimbuzi ngo zongere zishimangire neza umusabano dufitanye n'ijuru muri ibi bihe bikomeye. Muri aya marembera, muri uyu musozo w'isi, dukeneye abantu bakomeza guhimbaza Imana. Muri uyu musozo w'isi, mu gihe abantu bavuga ko byacitse, dukeneye abantu bagaragaza ko bafite ibyiringiro. Reka dukomeze muri izo ndirimbo. Sozu wona, kiri
nihani nihangane komeza umbura masumbene neza kwesa kwitaibu ibuka Yosefu ari kwa Potifaru cyarigiye gikomeye ariko arashikama anamba kuiteka yakagukorica iteka rakomeye duhora umwiyambaza tugiye kubiruka akagasozi Chogora, ukwinyo mani rabi, dihangane koneza, umbura masumene, neza koneza pita ewo. Tujie kumiruka, kaga sozu wanda, kibibi simbura nda. Wichogora Nukwinyo mani rabi Ihangane komeza Umbura masumene Eza koeza kwita ewo Pande zote hapa na pare
wote wajue kwamba mtakatifu ni wewe Bwana uliyetuokoa. Twashuhudia kweli kwamba umwokozi wetu Yesu mpenzi wangu, kubali nikutangaze pande zote hapa na pale, wote wajue kwamba mtakatifu ni wewe Bwana uliyetuokoa. Twashuhudia kweli kwamba umwokozi wetu kweli niambie, angekufa pahali pangu. Duniani kote hata wenye nguvu, sioni hata mmoja wa kujitoa. Ndiyo sababu itajivunia mpenzi aliye nikomboa. Yesu mpenzi wangu, kubali nikutangaze pande zote hapa na pale, wote wajue kwamba mtakatifu ni wewe Bwana uliyetuokoa. Twashuhudia kweli kwamba umwokozi wetu, twashuhudia kweli kwamba umwokozi wetu. Nae, nitaka karibu nae, amekuwa rafiki wa kweli. Yesu mpenzi wangu, kubali kutangaze pande zote hapa na pale, wote wajue kwamba mtakatifu ni wewe Bwana uliyetuokoa. Twashuhudia kweli kwamba umwokozi wetu Yesu. Yesu mpenzi wangu, kubali nikutangaze pande zote hapa na pale, wote wajue kwamba mtakatifu ni wewe Bwana uliyetuokoa. Twashuhudia kweli kwamba umwokozi wetu, twashuhudia kweli kwamba umwokozi wetu, twashuhudia kweli kwamba umwokozi wetu. Haleluya. Amen. Twongere ngo amen. Amen. Rero nkuko twakomeje kugira ibihe byiza muri gahunda nziza yateguwe na korari Ababimbuzi, ukababashe kuyikurikirana kandi uzongera no kugira amahirwe yo kuyikurikirana, turi hafi kugera ku musozo wa gahunda y'uyu munsi. Dusigaje indirimbo imwe gusa, ariko si indirimbo imwe gusa korari kabishiriwe, ahubwo ni kubwo uyu munsi. Nagira nkubwire ko hazaza n'ikindi gihe uzabikurikirana, uzabibona, uzabyumva kandi uzabireba. Ariko kubwo uyu munsi reka tugire aho dusoreza. Nyuma y'indirimbo imwe turaza gushyiraho isengesho nk'uko twatangiye dusenga, kandi ikindi gihe tuzi ko tuzongera kubana namwe, kandi namwe muzongera kubana natwe. Reka tubifurize umugisha w'Imana mu izina rya Yesu. Amaraso yawe Yesu nacyo nayanganya, akamaro kayo kose nazi neza, mfasha dushime Yesu.
maraso yawe Yesu Nacho na yanganya Akamaro kayo kose nazineza Pashadu shime Yesu Amaraso yawe Yesu Nacho nayanganya Akamaro kayo kose Nazineza Pashadu shime Yesu Amaraso yawe Yesu Nacho nayanganya Akamaro kayo kose Nazineza Pashadu shime Yesu Amaraso yawe Yesu Amaraso yawe Nacho nayanganya Akamaro kayo kose Nazineza Pashadu shime Yesu Akamaro kayo kose Nazineza Pashadu shime Yesu Akamaro kayo Amen. Reka dushimire cyane akamaro k'amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu twese yatugiriye akamaro. Uwo mumaro tuvuga utandukanye n'izindi nyungu zose ziterwa n'iby'isi. Ahubwo akamaro k'amaraso ya Yesu karaducunguye duhinduka abana b'Imana. Ibyo ntibyakorewe umukire cyangwa umukene, byakorewe inyoko muntu yose kuba zizera icyo gitambo. Reka dukomeze tubibwirane, dukomeze tubisobanukirwe, dukomeze tubyirate, tubiririmbe akamaro k'amaraso ya Yesu. Reka dusabe David adusengere naho ubutaha. Murakoze cyane. Dusenga Imana. Imana igira neza, Imana ikiranuka, turagushimiye akanya nk'aka wongeye kuduha ko kuboneka imbere yawe uhabwa icyubahiro. Turakuraritse rero ngo ukomeze kubana natwe muri uyu murimo
waduhaye tugukiranukire kandi twitebuze benshi kugaruka kwawe turakwinginze ukomeze kubana natwe no mu yindi mirimo twiyemeje gukora imbere akorari mu mishinga myinshi dufite kandi dusabiye n'izindi korari muri rusange komeze kubana nazo komeze kuzirwanira ishyaka uko n'ubundi usanzwe ubigenza twese duhurizwa imbere yawe mu izina rya Yesu amen.